ateye mu Bugarama hapfirayo ba Feresi igihe sinyenzi zitateye u Rwanda ni igihe ki uretse ko ibitero byagendaga bisimburana mu myaka nibwo byazaga bikomeye kuko nyine babaga bafite igihe cyo kwitegura n'ubu ngubu ziyisi inkotanyi n'ubundi nizo ziyisi inyenzi ntawazisi inyenzi n'uziyise ko ubu ziyisi inkotanyi byari byo byose ni babandi cyangwa n'abana babo baratera baza bafite igitero gikaze kubera ko bari bavuye mu ngabo z'amahanga bafashe ibikoresho byabo batekaga ibigo bikomeye n'ubu kandi amasasu bacana bajya kureba muri ibyo bigo ikibazo bafite cyose bajya kureba aho bategekaga ariko impamvu ni yayindi yatumye batera muri 62 63 67 impamvu ni yayindi icyo gihe ni nayo y'ubu ngubu ntabwo rero Habyarimana wazanye intambara kuko icyo gihe Habyarimana se wari ku butegetsi niba ngubu bashaka Habyarimana se icyo gihe bashakaga ndi niba ubu ngubu se bashaka Habyarimana icyo gihe barashakaga wari uhari icyo gihe kuki bashaka ubu ngubu bagashaka na Habyarimana icya kabiri baravuga bati demokrasi Habyarimana ntayemera afite ubutegetsi bw'igitugu kuko igitugu ni iki abafite ubutegetsi bw'igitugu ni bande kuva muri 70 cyane na gatanu nubwo twagize ishyaka rimwe ariko urebye wasanga iryo shyaka inama abantu bisanzura kugira ngo ndishyireho nagombye kujya mu prefecture ukorana inama n'abategetsi ba prefecture n'abashinzwe amajyambere muri prefecture amanama twarazengurutse hose ariko bakavuga ngo ni igitugu murebe mu discours yanjye nkunda kuvuga mu dialogue concertation simbitangiye ubu ngubu kumvikana mukajya inama byo byose narabyerekanye kuva icyo gihe muri 75 nshyiraho iryo shyaka rimwe amanama nakoresheje nashaka ko umuntu avuga kisanzura muribuka kuva muri 87 88 nakoreje amanama hariya kuri stade y'Inyamirambo nkoresha amanama n'abakozi b'inzego zose nkoresha amanama n'abacuruzi b'inzego zose kuva ku mucuruzi utumira ibintu mu mahanga kugeza ku mucuruzi wo mu isoko kugurisha inyanya abanyamabanki bose aburugumestre muri 88 nibwo icyo gihe navuze nti turebe uko twavugurura politiki yacu ubuse uwari wabintegetse se ninde abo bose ko najya kwirwana nabo bakampa ibitekerezo byabo bakampa ibyifuzo byabo igitugu se kiri hehe demokrasi itari yose ni yishyo mumaze imyaka 19 muyobora u Rwanda mu bihugu byinshi bigendera kuri demokrasi isesuye perezida ntakunze kurenza manda ebyiri z'imyaka 4 5 cyangwa 7 none mwebwe mwiyemeje kongera kwiyamamaza murasanga imyaka 19 idahagije aka kabiri nako nababazaga kuko mu Rwanda ubu ngubu mumaze kuba inararibonye muri politiki ikibazo cy'abahutu n'abatutsi cyakomeje kuremerera iki gihugu cyacu ubu ngubu nyuma y'imyaka 19 muyobora iki gihugu icyo kibazo murabona giteye gite murabona kizarangira gite ikibazo cyo cya mbere ngira ngo ntabwo ari nge wabibaza wabaza abanyarwanda ubwabo navuze kuko bansabye ko nakongera kwiyamamaza numva ngifite imbaraga mfite imyaka 55
zo kwiyamamaza. Kumbwira rero ngo ese bizagenda bite, ibyo n'abaturage bazasubiza icyo kibazo cyabo. Nta kindi nabona nakongera kuko abaturage nibo bazasubiza mu matora. Urambwira uti ikibazo cy'abahutu n'abatutsi kibona uti? Wowe mbese ukibona ute? Kuko abahutu n'abatutsi kuva muri 73 icyo politiki ya Repubulika ya Kabiri itakoze kugira ngo abahutu n'abatutsi bumvikane ni ikihe? Icyo nashobora gukora ntakoze kugira ngo abahutu n'abatutsi bumvikane muri ya politiki y'ubumwe, muri ya politiki y'amahoro. Ubungu bamwe babigize urwenya, uza ahubwo nakuri ndabyihoreye kuko bamwe babigize urwenya. Ariko politiki y'amahoro, politiki y'ubumwe nicyo yari igamije kumvisha abana b'u Rwanda bose akarere bavamo ko bose ari abana b'u Rwanda. Nigeze gukoresha inama banza ari muri Gitarama, umunyamakuru nibakiri umunyamakuru ngo simbizi arareba aho twari twicaye guverinoma yose, arambwira ati ngiye icyo nashaka kukubwira, ati nta kibazo mfite, ati icyo nashaka kukubwira nuko iyo mbonye uko mwicaye ko nguko numva nishimye. Nteze kuki? Ati mbona muva mu turere twose tw'u Rwanda. Nicyo nakomeje gushingiraho, kureba umunyarwanda uko yazamuka aho ari hose, ubwoko yabarimo bwose, abahutu n'abatutsi bakumvikana. Ahubwo wambwira ikitarakozwe ntashobora gukora. Ibyaje nyuma rero intambara igatera, bakavuga ngo ubwoko n'ubu bwarahohotewe. Koko abanyarwanda niko babibona, babona ko Repubulika ya Kabiri, babona ko Habyarimana ntacyo yakoze kugira ngo abatutsi bumve ko ari abanyarwanda muri iki gihugu. Niko abanyarwanda babibona koko? Nicyo nagusubiza, nakuze uko nshoboye n'ubu kandi cyakomeza kugira ngo umunyarwanda aho ari hose yumve ko ari umunyarwanda, aho avuka hose yumve ko ari umunyarwanda. Nabyise equilibre, bamwe barabiseka ngo byaduvanganye ibintu, udashyizemo equilibre hazamo desequilibre. Desequilibre se niyo bashaka. Nicyo nagusubiza, yenda sinzi niba kikunyuze cyangwa se wambwira uti washobora gukora ibi ngibi kugira ngo abahutu n'abatutsi bumvikane kurushaho, ukakimbwira yenda utanga urahibagiwe. Nk'abantu ibyo bavuga mutakoze kuri icyo kibazo, cyane cyane hari nk'ikibazo cy'impunzi. Igisubizo mwakunze gutanga ntabwo kigeze kinyura abantu benshi, muvuga muti u Rwanda ni rutoya, abo bantu bazirwarize aho bagiye. Yenda ubwo amagambo mvuzemo ntabwo ari mwakoresheje, ku buryo benshi babigize urwitwazo, bikanatuma ndetse ikibazo gikomeza gukara. Kuba impunzi, yenda ikibazo cy'impunzi, kuko abantu baravuga ati ntabwo mwakivuzeho bihagije cyangwa se mwashyizeho amabwiriza ahagije. Kuvuga ko Rwanda si bihimbano, cyo si bihimbano. Ariko icyo nemera rero nuko rwaba rutoya rwaba rugari, impunzi ishatse gutaha yatahuka. Ariko u Rwanda ni rutoya, ibyo biraboneka. Aho kuvuga ngo impunzi kugira ngo zitahuke nta cyakozwe, wirengagiza amategeko ariho kuva muri 66. Nabonye agatabo kandikiwe muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu, kanditswe icyo gihe muri 79, uzareba wari minisitiri wari w'icyo gihe, yashyize hamwe amategeko yose ariho agenga itahuka ry'impunzi. Ashyiraho arete presidentielle ya Kayibanda ya 66, ashyiraho amabwiriza yose yari yabaye mbere. Ako gatabo uzagashake usome, amabwiriza arahari kuva icyo gihe. Hari uwayahanaguye se? Cyangwa ushaka kunyemeza ko mu Rwanda ari mu bakozi ba leta ari kubikora ku giti cyabo nta mpunzi zatahutse zikurikije ayo mategeko, zatahutse zinyuze zihe nzira? Barazihohoteye se?
ariko ayo mategeko ariho. Naho kuvuga ngo impunzi ntizitaweho, uzarebe wanditse ayo mategeko yashyize hamwe, ni ubu ngubu uvuga ngo izo mpunzi ntizitaweho, ngo ni utegeka ngo abo ngabo yahunze ubwo bumwe. Si cyo gihe yavuga ko yahunze iki? Yahunze avuga iki? None ubu ngubu ngo arategeka, ntategeke se wategeka baramwumvira koko? Bamwumviye se akabategeka kuko bakomeza kutwohereza amasasu aze aho ayohereza hariho? Bamwumviye se bamara kunywana n'abantu bakatwohereza ibitero hano ibyumba? Naho ubundi amategeko ari uzareba ku gatabo bayashyize hamwe muri 79 ntibigeze bahanagura. Kandi rero cyakora muri ibi by'intambara twongeye kwemeza i Dar es Salaam ku Rwanda rwemera rwose ko impunzi zatahuka, ku Rwanda rusaba gusa ko amahanga yadufasha kuko u Rwanda ari rutoya, ntabwo ari urwitwaza, ariko biragaragara u Rwanda ni ruto. Ariko rero ibyo ntibyabuza ya droit bafite yuko igihe bashatse gutahuka, bwa burenganzira bafite yuko igihe bashatse gutahuka batahuka. Tukaba dutegereje rero ko wa muryango wita ku mpunzi uzadufasha kubarura abashaka gutaha, uzadufasha kureba abashaka gutahuka n'ibintu byangombwa bahagira kugira ngo nyine bashobore kuza. Naho kuvuga ko abantu batitaye kuri icyo kibazo, ko abashatse kuza babuze uko baza, kugira ngo ntabwo ari ukuri kuzuye.